Once ugonje juru kundo maze nshiri nyota ibyo ndabigukundira wamene ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira ngimeta ihamye urukundo ibyo ndabibakundira njya numva bavuga ku marira y'umugabo atemba ajya mu nda ese urukundo rwanjye rwowo rwaba ruteye imba rugana he iyabaga rwisukaga iwawe umutima wawe waba warusuye amarira narize ngo duhuze umutima wawe waba warusuye mbivamo ijye mbivamo umutima wawe waba warusuye tukimenya nasinemeraga ko amarangamutima ngufitiye yakura ariko uko byaje nanjye numbaze ugiye uryasaza ukazimira nzima byaje buhoro sinabibona sigaye muza nawe amaso nkagurumana icyakubwira ukuntu nkukumbura usigaye ugenda nkasigara n'irungu. Twongeye kubasuhuza, twongeye kubahagaze kuri Inyarwanda TV. Tubashimira kuba mudahwema gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uyu munsi rero dufite undi munyempano, ni umusore uririmba bidasanzwe, umenyereye cyane mu ndirimbo z'urukundo. Ngira ngo ngiye kuva namumenya, hari nta n'indi ndirimbo ndumva yaririmbyeho, ari muri ari romantike cyane. Tugiye kuganira rero n'umuhanzi wacu w'umutumirwa uyu munsi, araza gutangira yibwira, hanyuma dukomeze tugirana ikiganiro kirambuye. Once ugonje juru kundo maze nshiri nyota ibyo ndabigukundira wamene ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira ngimeta ihamye urukundo ibyo ndabibakundira ya Nivanimpano ya Nivanimpano umuhanzi nyarwanda mwana w'Imana umuhungu wa muzika usanga amazina y'itara y'ubuhanzi nayaye amazina yanjye ni Mutangana Ive amazina y'ababyeyi aba ndi umwana w'imfura kwa mama umugore se Françoise papa ni Marie François mfite murumuna wanjye ndumva ari ibyo ngibyo bavuga mu muryango w'abasirimu abantu bitwa ayo mazina ari babiri ari ukuntu abantu baba baragiye bahuza n'ibyo ngibyo ugasanga ni imwe mu byabahuje. Ivan Impano, mu muziki umeze gute? Ya mpagaze neza, nta kibazo ariko ndacyakeneye byinshi. Waje kwinjira mu muziki gute ubundi? Naje kwinjira ninjiye mu muziki mu buryo officiel nkora indirimbo ya mbere nayikoze mu 2012 nayikoranye na Lick nibwo yasohotse, yararimo gusubira, yarimo kujya USA dukorana na proje imwe. Nyuma yaho twari twarahuriye muri talent detection ya Skizzy tukambonamo, turaganira aho ngaho kuri Maison de Jeune ashishikariza kuzajya kuri studio ngezeyo. Sanga ntibyoroshye, indirimbo tuyipanga nkiga muri secondaire tuyirangiza narirangije. Yatwaye nk'imyaka ingahe? Umwaka umwe wose kabisa. Urenga kubivuga ntabwo nagiye nkanyuma amezi atatu ngatoza ashaka amafaranga make ibihumbi 20 nabishatse ikinyejana 20 kugira ngo nzabibone muri iyo myaka. Kandi umuntu yari afite talent ariko ndaribwiye kugira ngo ubwire n'umuntu wo muri famiye ngo umpe ayo mafaranga kandi ujye ukeneye Minerval, ukeneye iki? Umvaga nyine hari sosiyete
twakuriyemo hari bale itabonaga mu muziki bitewe nuko nta zindi example z'abantu babikoze bikabahira bigeze babona ariko kuri ubu ngubu nyine imyumvire irimo kugenda ihinduka kuri ubu ngubu ababyeyi bawe batewe ishema n'umuziki uri gukora cyangwa biracyari nka kwa kundi kwa mbere ni bo bafana banjye n'abafana banjye ba mbere encouragement burya umuryango wawe ukuzi famiye yawe ikuzi bazi imikurire yawe imiterere imbere yawe amakosa yawe amakarite bafite umuryango ni ikintu kinini nyine ni na motivation ku iterambere rya buri muntu muri kariyeri ubu kubisa indirimbo imwe hanze ibihinduye inyuze mu maso y'abantu benshi ihindura ibintu byinshi mu buzima bwawe iriya ndirimbo warayiyandikiye iriya ndirimbo warayiguze byagenze gute indirimbo imwe hanze nyuma y'imyaka irindwi ntangiye umuziki urumva ko 2012 kugeza 2019 mwakushize nibwo ndabigukundira yasohotse ariko muri icyo gihe nagiye mpura na struggle nyine zitandukanye nk'umuhanzi kandi nibwo nanyiranye secondaire kuva muri uwo mwaka nakoraga akazi gasanzwe nyine nkora muri cercle sportif hano hepfo nakoze imyaka itatu nibwo naje kujya ku Nyundo urumva nsa nk'ubihagaritse 2014 ndavuga ntereka nongere nageze ku Nyundo ngiye kureba nyine uko bimeze mfate package ariko sinari nzi mu by'ukuri ibintu tugiye kwiga nzi ko tugiye kwiga chance se primera kugira ngo ujye hari imbere ngo uririmbe au clair de la lune bati ngiye umuziki ndawuzi ariko mu by'ukuri nageze hariya bono nsanga ibyo nibwiraga ko nzi nyine ntabizi mu buryo bwa nyabwo usanze uyu muntu aba agikeneye kongera ubumenyi nagize urugendo navuga ko rutari rworoshye ku Nyundo ko gusubira muri life y'ishuri kandi ndi umuntu warangije secondaire ndi umuntu wakoraga ndongera nyine agataye karagenda ubu ngubu urabona itama rimaze kugaruka mo gakeya urabona ko nyine ariko hari ahantu byageze ndongera nsubira kuri hatayo umunyeshuri wo muri seconde twibera njye nabaga muri externe ubwo nabaga mu kigo indani ufite n'ubuzima nabayeho neza nabashe kwitekereza iyo myaka itatu yose kuva 2013 twagiyeyo tariki ya cumi z'ukwa gatatu tuvayo tariki icumi z'ukwa gatatu nabwo 2017 nibwo graduation yabaye numva imyaka itatu yampaye kwitekereza harantu najya njya hari isumo inyuma y'uruganda rwa Pfunda nkagenda nkayicara nkumva sound niho songwriting yanjye yakuriye cyane numva kwandika numvaga nzi kwandika ariko ngeze mu ishuri twiga ibintu bya music composition twiga structure uburyo ukora indirimbo ibice bigize indirimbo ikintu gituma indirimbo iba hit ishobora kuba hit story y'uburyo ikorwa uburyo ukompoza nyine uko ibintu muri environment cyangwa muri realite ibyo byose nyine ngenda mbihuriza hamwe n'ibyo byampaye izo imbaraga zo kugaruka nkabasha gukora ndabigukundira mu gihe ndumva ari umwaka wa kabiri nari maze ndimo kongera kwiga ikivuga ko kwa mbere ndabigukundira naje mbere yo kujya ku Nyundo nakoze izo iyo bita karahanyuze inamenyekanamo ukajya iba beat of the week cyagiye hakibahuza the beat muri icyo gihe narubwo nagiye ku Nyundo nyine bisa nk'ibicite nyuma yaho ngarutse njya muri teaching nyine nkajya ni avantiri nkajya mu tuntu dutandukanye akora isope nkigisha muri ecole primaire apapeka hano hepfo nigishijemo nk'igihe gitoya urumva navuyemo aribwo nongera kudesida kugaruka muri studio ku ndirimbo yitwa sinarenzaho ntiyagira abantu bayimenya nkora yitwa mama lolo birisumburaho maze ndabigukundira abantu baranyakiriye iriya ndirimbo ubona yarakozwe ku rwego wabishakagaho bitewe n'uburyo abantu bari bavuye wari umaze kwiga gukomboza umuziki umaze kwiga imyandikire iri hejuru y'iyo wari ufite kuririmba biri hejuru y'ibyo wari ufite waravuga ngo none iyi ndirimbo ngiye gukora igomba kugera ahantu niho yageze koko ubundi mva ku Nyundo nari narihaye imyaka itatu mvuga ntibyibuze ndongera ngaruka imyaka 2017 naravuga nti 2020 ubundi niwo mwaka ngomba
kuba nyine byanze kuko nigeze no gushaka numva ko ndukora ibintu kumva bitangiye kukurambira babase no ibintu bizakunda babireka nti kwa ku afite ngewe umubyeyi wanjye ntago abina wanjye na yakunda kumbwira se iyo bintu nimba bidakunda waje kishakira akazi naha nyine tukareba ibintu dukora umwana ngewe rero n'ikintu cyatumye nakunda no kuva inaha ngo mbe najya ahandi hantu gukorera ahandi cyangwa gushaka ubuzima ahandi nyine ni musique nabafite numvaga hari nk'identity y'abanyarwanda kuko narareraga environment ya musique hari nkareba amakomposition avuga ni nyamara nanjye ari ikintu nakongera ku muziki bitewe n'urukundo nari nkufitiye atari no kuvuga ngo ngewe ndi umuntu utavuga ngo nabafite ntabwo mbari expecting ibintu byinshi bya mirenge n'iki bati nyurwa no kubona ko mbaye satisfait n'uburyo natekerezaga ibintu byanjye n'uburyo mbihayemo ubuzima ubwo buzima rero bukajya ofet nabihaye bukagenda bukirema mu bantu bakabikunda kandi bakabiha indi shape nanjye bikangirira akamaro nakuze mfite icyo kintu nyine nanga kubivamo nko muri ivuri buriya n'umushuti wanjye tukuntu twagiye duhurira ahantu henshi kuva muri ecole primaire tujyana ku Nyundo kugaruka naye nibwo yari akirimo urumva tujyana no muri studio bwa mbere muri recording twarajyanye utari kwa Nason nabwo ari ubwa mbere oya we yari amaze nk'imyaka ibiri urumva niyo njyanye muri studio bwa mbere turajyana yambwiye ati tunakora indirimbo icyo gihe urumva ntiyasohoka icyo gihe rero nabwo nari ngiye kujya nko kwigira kure mera nyine tuba turimo kugaruka mu gareka nze mbanze nshaka uburyo nyine bwo kugaruka gukora neza kuko nabonaga bitarimo gukunda arambwira ati rero yari arimo gukora indirimbo yitwa nk'uko nyambirota arambwira ati rero ibintu rero twabikoze ngewe n'ingewe wakarize imbere yawe kuko urabizi wasanze mbimazemo imyaka ibiri umwe nyine ufite experience kukurusha ngewe rero ndacyahatana reka turebe ino proje ngiye kulansa kuko abantu bayakira turi ku bintu bimeze mani ndabizi bikunze nawe ntabwo byakwanga yumvaga muri ku ofete kubera ko tuba dufite ukuntu tuzi industry nyine n'uburyo twakuze tureba ibintu ndavuga reka ntegereze nkora amamaroro nyine nibwo natangiye kugira motivation nkora mu mariage atandukanye bon noneho nka 2019 mu kwezi kwa kabiri kuri Saint Valentin nibwo nasohoye indirimbo ndabigukundira ariko urumva nari narayikoze mu kwa 12 ku mwaka urangira nyandika kuko nagenda nkicara ndayitangira na Fazo ndandika nyigera kwa Pastor Pia akora finissage ndirimbije mbona gake gake nari yikoreye katuni mbona abantu barimo kuyakira ndakubwiza ukuri ni na ndirimbo video yayo nayikoze mfite ibihumbi bitanu mu mufuka abantu baramamagaraga ufite nabayishyize kuri YouTube kuri channel yanjye kuko iminsi ishira nkumva abantu barimo kuyikunda ngiye ntabwo n'expectingaga uko nari numvaga nkifite izindi zirenze nyine zo guha abantu ndavuga nti baracyantegereje ngoma noneho urumva nari ya myaka itatu 2019 rero event itaragera urumva nibwo indirimbo yinjiyemo itangira abantu batangira kuyikunda kwa karindwi nyikora video ubwo abantu baramuhamagaraga bakambaza se ufite management bagani wapi si n'indirimbo ko dushaka kuyikorera video nyise bagiye bamuproposa niko nahuye na Freddy uriya Freddy legend ari naho nkorera ubu ngubu taranganiriza tuza gukora naho nka management gatoya birahagarara nyine nacutse vuba njye ariko turakomeza turacyakorana ibikorwa bitandukanye ejo bundi ngira ngo hari n'ahantu aherutse kubona muri ntuza yo muri perezida shaho y'umugore bafite ubukwe vuba numva ni famiye nyine y'abantu banjye b'umugore we na fiyanse we n'umufana wanjye ari mu bantu wenda bamunkundishije bakwiyakunda ku Diane bahava nuriya nabonye warijije ejo bundi hari uwo mperutse kubona kuri stati yawe wamuririmbye oya ko barira da turamenyeranywe n'abagore bamwe bamaze kuririmbira bakarira ntago na precise ngo umubare
ariko bari mu binyacu cyangwa ahubwo ntawe utararirimbiraganira tarize nana gukubita. Anyway, wenda kugira ngo ufatishe mu bintu by'ama mariage nibyo ukunda kugaragaramo cyane mu televiziyo mu makwe hehe na hehe abantu benshi bakunda kugutumira kubera ko biba bijyanye n'indirimbo uririmba. Ni kimwe mu bintu bigutera bikumotiva kugira ngo ukore indirimbo z'i romantike gusa ku buryo utakora n'indirimbo zo mu buzima busanzwe? Niyo kariyeri yawe ya muzika? Navuga ko ubuzima bwanjye bwose ni umuziki rero nitangiriro rero namaze igihe kinini nkora umuziki ntago ari izo ndirimbo za mbere nkoze ko zitwa Mama Lulu ya Passion ivuga ku muziki nkora yitwa Karahanyuze y'amateka na Rivalité hagati y'ama generation. Nakoze indirimbo zitandukanye nakoze kuri gospel ku mafuturing nagiye nkora ariko bye nakora indirimbo y'urukundo nibwo ruri deep kuriya ruganisha mu mibanire y'umugore n'umugabo nibwo abantu banyakiriye afite niho nasanze public ifite ubushobozi bwo gutuma nashobora gukora n'ibindi bikorwa. Urumva rero ahantu wasanze isoko nagwa itu hava utaranywa kuri ayo mazi nawe hafi njye ndawe hafi njye mushakira aho hafi ariko nzaducishamo tugabura mu bindi ariko then njye ndi mugari nzakora music iri wide njye ntago nkora injyana ntago nirimita traditionnel ndayikora mu mayaje cyane wenda indirimbo zanjye nzikora hari n'amakomposition yanjye mfite muziki uri wide hari n'igihe urimwe nzarapa wenda bya kera cyane ikaba nyine afite ntago hari ibihe bigenda bihinduka ariko especially ikintu abantu bakwakiriyemo urya wirinda kukujagarara ngo no kuvuga ngo uba urinda gukonfusinga abantu umuntu agushakira hano akubure agushakira hano akubure nyine usanga no mu buzima busanzwe iyo ufite iyo umuntu agize amahirwe nakwita atari meza cyane yo kugira impano ku bintu byinshi bitandukanye kugira ubumenyi ku bintu byinshi bitandukanye nta kugira ngo umuntu abe successful bigoye nubizi se ko ushobora kuba ngo uri umubaji ufite impano yo kuba wabaza ufite impano yo kuba washushanya kuririmba gucuranga rero usanga ngera mu jama twari tuziranye wari umeze gutyo twigishaga gitari na ba King James muri quartier yitwa Mugema yari umutete azi utuntu twinshi azi kubaza azi ariko nyine kwa kubimenya akagira akazi kenshi atabasha kujenga n'umutwe usanga baguhaye avance nko muri iki ngicyo ukayikoresha mu kindi ubwo wawe ndi wakubwiye ngo nkorera design araza kukurira mu gitondo kandi wawe ndi na nyine n'uruhererekane biba bisaba nyine kwispecializa ufite mu kintu kimwe karagaciye ugafata kimwe ugakomeza muri iyi minsi uri umwe mu bantu basa nkaho barimo barakora indirimbo zikunzwe cyane z'urukundo ari nabyo bituma ubasha gutumirwa mu makwe kurusha abantu navuga ko bafite izina rikomeye kukurusha mbere twari tuzi ko mu makwe haririmba ba Knowless ba King James ba Yva Blavani urumva ni amazina asa nkaho ari hejuru ariko ku ndirimbo nke wakoze urimo uragaragara mu makwe menshi mu bintu by'ibirori byinshi bisaba indirimbo zi romantike nka ziriya ku giti cyawe wo byakira gute afite n'umugisha kuri njyewe binyereka ikintu kinini nkuko bivuze ndumanzi mutugereranyije nabo ngabo ariko ikintu bingaragariza ni uko afite abantu bareba ntekereza ko kiremwa muntu uko duteye twe tureba ibintu byiza kandi bidahenze niba afite indirimbo nziza wenda zirimo gukoreshwa muri iyo minsi y'abantu bakunze abantu bakundwa bari muri iyo eta y'urukundo nkaba ntafite pricing y'abo bantu wenda bari hejuru yanjye urumva ntago ufite hari ahantu biraborohera kunyisangaho kubera ko njyewe ufite ni njye bose wa timu yanjye ni uvuga ngo mu gihe ni ibintu bitandukanye hagira n'igihe ntagahora gahanze buri muntu agira igihe cye nicyo gihe cyanjye. Ubundi favorite song yawe mu ndirimbo zose wakoze ni iyi indirimbo yitwa nayikoze mva ku nyundo sinarenzaho indirimbo nakoze
impamvu nyikunda cyane ni uko irimo parti ya true story yanjye turirimbira abantu sinarenze ndacyayibuka aho aravuga ngo tukimenyana sinemeraga ko amaranga mutima ngufitiye yakura ariko uko byaje nanjye numbaze ugiye uryasaza ukazimira nzima byaje buhoro sinabibona sigaye muza nawe amaso nkagurumana icyakubwira ukuntu mukumbura usigaye ugenda nkasigaraniro ngo nk'uko ingoma yashimye imirishyo idahindura umukaraza niko numva twasazana asingishobora kwiyumanganya sinarekera kuvuga yuko ngukunda iteka iyo nkurebye mu maso uko umutima uteye ndabivuga sinarenzaho ntago narenzaho ikigaragara ni uko iyo ndirimbo uwo muntu muracyari kumwe twarigeze ni ibintu bifite nk'aka ari imyaka itanu itandatu ariko urumva ine itanu urumva ko twebwe abahanzi duhimba bitewe na environment nayita urimo urumva ko ni ibintu naciyemo ariko byansigiye souvenir ni indirimbo nakuyemo muri iyo itanu ari indimo kugeza ubu ngubu ufite umukunzi ndamufite neza nta n'ukuntu utakora iriya njyana niyo mpamvu ubu ni ukuvuga bimwe mu byo ukora ni ibyo uba wanyuzemo uwo munsi oya akenshi nta nubwo bihura cyane kuko iyo ngiye kuririmba ntago nirebaho ntago ufite ntago wahora wirebaho ubundi ndeba generalite menye ijambo ujya kuririmba ukabusanga urimo kwivugaho cyangwa urimo kuvuga ku binyabumwe by'abantu kandi ugasanga hari ryasimburwa naryo ryakumvwa n'abantu benshi ukarikuramo ukaba ariryo ushyiramo mbe nkunda kukureba kuri amvironoma imibanire y'abantu n'amafaranga uretse kuba umukunzi wawe ndashobora kuba mukundana biri iyo ni relationship y'umuntu ku giti cye uretse kuba nyine uri umusitari w'umuhanzi umukunzi wawe ni iki yakubwiye akagukundira umukunzi wanjye we ni ikintu yakubwiye nawe ugasanga icyo kintu ukiyiziho ariko bitajyanye n'ubusitari urimo wenda no kuba uzwi cyangwa ugira gute ikintu yakubwiye ko agukundira ugasanga nawe icyo kintu koko afite njyewe ubuzima bwanjye mbaho ubuzima buri izi kandi yankundiye ko ndi hambo utuntu ntabwo ngira ibintu inamba ibintu bijyanye n'urukundo byo muri danje ariko turimo tugana ku musozo w'ikiganiro music muri iyi minsi urabona wamaze kwinjiramo ubu ngubu uri umusitari umwe mu basitari abantu barimo bitega ushobora kumara iminsi udakoze ikintu abantu bakavuga bimeze bite bakakwandikira bakagira gute uri kubona muri kariyeri yawe nko muri uyu mwaka turangije mu mwaka turi kujyamo uri kubona hari iyindi ntera bizafata iri hejuru ugereranyije n'amaporoje ufite ugereranyije n'iki cyangwa urabona hari akantu kakirimo ugomba gukosora afite ibyo gukosora byo biba bigihari biba ari byinshi kuko ngenda umuhanzi nkanjye ariko ntabwo ufite ndi umuhanzi nka timu kuko mba nyifite byinshi nkeneye yanturaje timu manajimenti njye kubyo ku bushobozi bwanjye nibyo nkora nkamanya n'umutima wanjye ko ntanga ibikwiye ariko abantu ndabizi baba bakinsaba byinshi kurushaho kubera ko rome ni jean me satisfe ni ukuvuga ngo iyo umuntu impamvu babinsaba ni uko baryohewe urumva sorry babaye batara apureshiyetinze nyine nta muntu wagaruka kubwira ngo nanjye niyo mpamvu nicara nkavuga nti genda umuhanzi w'abantu ndi umuhanzi wa kampani mfite abafana banjye deje impamvu mfite n'icyo cyizere cy'uko n'umwaka ugiye kunzanira ibyiza kurushaho ni uko ntekereza ko fanbase yanjye irimo kugenda ikura ndimo kugenda mbona abafana benshi birushijeho
kurushaho Instagram yanjye social media zanjye zose nyina mbonaho ama request mashyashya abantu bambwira nyine ubibona mu ma comment cyane cyane registra gore sinzi impamvu munya ariho ariho bagira sinzi impamvu ahubwo rwa rutonde rwanyu ibonye utanzareka kwazo umuntu warukoze birani eh ari babantu bose ndabashimira Lufie le femme muri uyu murwa diaspora bose abasheri babo babantu bajya bampamagara bakamakazi bose nibo nyine barimo gukomeza kunkora no gutuma ndushaho kugira nzi abantu benshi bakunda indirimbo zanjye nyine nta kintu gishimisha nko kumva umuntu akunze indirimbo yawe ku buryo abayumva afite yambaye n'isheni nziza nk'iyo wambaye akayikoramo akayigura nibyo ugiye gukora mu kanya cyangwa agakora nk'umupira uriho nk'ifoto yawe ushaka kuza kunyambura nakumvise urumva pati afite ni iterambere ry'umuntu ni Imana irigena njyewe mu buzima bwanjye mbaho ni nabyo mba nifuza nyine ko n'abandi bantu nifuriza ibyiza babaho mu bundi nta ibyo umuntu yifuza byose bizira igihe cyabyo nta muntu wirukansa ibihe nta muntu uhangana n'ibihe iyo igihe kigeze nyine Imana yo igira gutya icy'ingenzi nyine ni ugutumbera no kuguma muri iyo ntumbero ugafokasinga iyo mwaka utanga itezemo ibintu byinshi cyane kuko ndimo gukora album kandi izasohoka uyu mwaka uri umwe mu bantu bafasha gushinga ingo muri iyi minsi urwawe uteganya ko ruzashingwa ryari urwanjye reka tubihariye ikiganiro gitaha nejo nahita nza kugusura hari igitaha hari ibintu umuntu aba ataradisayidinga neza ariko nibigera nzange nzababwira zama mesaje ngenda cyari umwana urabona gifite imyaka se yo kurya cyangwa yagiye ifite imyaka ikufite irabikwemerera urenze afite akazi kenshi muri iyi minsi mfite ibintu nkeneye kubaka mfite inshingano zindeba zo gukuza uyu muntu uri muri njyewe no kugira ngo musangize abantu urumva ntekereza ko iyo umuntu agiye gufata gahunda zo kubaka nanone ari ikintu umuntu atekerezaho cyane kandi kikaba ari ikintu cyagufata nanone umwaka ugitegura ntabwo nabikora ntarasohora album birumvikana mugomba kubanza gukora akazi imbere turimo tugenda dusoza ikiganiro birakubaza utubazo nka tubiri cyangwa dutatu icya mbere ni uwuhe mukobwa ukunda muri iyi music music industry yo mu Rwanda umu favorite artist w'umukobwa ukunda kurusha umukobwa nkunda ubona akora music ku rwego wumva rugushimishije ko atari umwe ni benshi njyewe nkunda nahoze nkunda Miss Jojo ko nyuma ye fata hagiye haza izindi tara zitandukanye ni benshi kubera ko ngenda mpura na benshi njyewe ntabwo nkunda umuntu tipikoma ko ngiye kumukunda byazamo na aparanse n'iki ariko njyewe nkunda indirimbo muri iyo minsi bitewe n'indirimbo nziza nyine uwo muntu yakoze undi mukobwa wakoze indirimbo ukumva ni nziza koko ku buryo wumvaga wa makomenti nk'iyo baguhaye ukora ndabigukundira hari indirimbo za Rinsano Rinsano nka saundingira neza wenda tujya tunahoramo dufitanye n'indirimbo wenda tuzasohoka muri iyi minsi ni inshuti yanjye bitari cyane ariko hari talented nkunda ukuntu asawundinga hari n'abandi bahari bakobwa benshi barimba neza abo twakoranye muri Ndaryohewe ba France ba Mireille hari ba mama raho babutera iyo hejuru ubona untouchable abakobwa bacalenjinze industry nka Marina naho umukobwa bakorana witonda mukuntu sinzi nimba ari nakotesi ndavugana nawe nkunda ukuntu ari melodike ari ifite indirimbo ze za kera nakundaga nabuze gusa nyine Jojo niwe muntu wantinzemo kuko hari abantu bankundishije muzika nyarwanda hari no muntu bakoze music mu bagabo b'igitsina gore twageze mu gihugu iryo ikindi kibazo
bro ntago nubwo ntabikubwiye ikiganiro gitangira kandi kubwire kirangira wambaye neza merci man ubu ngubu iyo wambaye neza ukavuga uti ndambaye koko nk'ubu nyine wambaye nk'uko wambaye wambaye amafaranga ngare ijana ijana mirongo inani ijana agato mu minsi mirongo ine kangereranye ubwo ntari ukwezi n'igice ubwo ni mu minsi nka mirongo ine n'itanu ubwo icyo cyangwa uragira ngo yasanze wanyemerewe urambaye neza byatangiye ikindi turimo wenda tugenda dusoza ikiganiro cyacu ugira nk'ikintu bisabira abakunzi bawe muri rusange abanyarwanda muri rusange n'abakunzi b'umuziki muri rusange tunasaba abanyarwanda rero cya mbere byose tubikorera ubuzima bwiza kugira ngo tubeho ikintu nasaba umunyarwanda wese ni ugukunda igihugu gushyigikira ikintu cyose cyateza igihugu imbere made in Rwanda tunateza imbere umuziki wacu nyuma bino bihe turimo kuvamo bya covid ko bakomeza kwigengesera nyine abakunzi b'umuziki nyarwanda abakunzi b'umuziki wanjye ndabisabira ibitekerezo kumba hafi support yose social media n'amafaranga kugira ngo tubashe gukora ibintu byiza kurusha turayisaseka dukeneye amafaranga kugira ngo dukore ibintu byiza kurushaho natwe tugomba kubaha ibintu byiza byiza cyane abantu mufite amafaranga muyadushiyaringe tubahe umuziki mwiza ibintu bimeze gutya tutangiye gusaba amafaranga bro baduhe amafaranga dukore baduhe amafaranga dukore kwa kuba ubungubu nk'urugero afite ntago umuntu azaza aguha amafaranga gutya komputer uburyo ndimo kubivugamo ni uburyo amafaranga si harimo guca online wenda ama YouTube yacu amaze kuba monetarize iyo ugiye kuri YouTube kampa views yawe ukakaviewinga indirimbo ejo ugasubiraho urimo kunshyiriraho igiceri ni ukuvuga ngo kugira ngo nkore videwo nziza ubutaha ibyiza iyo uyimpaye ndeje ubu ngubu ndanabashimira cyane kuko bafite ni mu bahanzi bakeya wenda navuga kuri generasiyo yanjye bafite 1M bafite miliyoni kandi umwaka wenda nkurikije n'uburyo generasiyo zagiye zitera imbere ni nayo ndirimbo yanjye ya mbere basi nzaze ni njye wamanyaga reka ntuze adisensize neza ntuze nzayita ariko ni sawa ndabashimira mwese bwa sapoti ni kuri naje nanutse none maze kubyibuha mwarakoze rwose ndabashimira turacyakora ibintu byinshi iyingiyi narayinjiranye ntabwo nigeze kugeraho dreads nk'inkora karahagize ngana nk'inyunyutse ku buryo hari abantu ngo bajya kabande bagakumbura isombe unagakora akavuga ati imifupa n'isombe byajyana ngira ngo nayo nanjye nakubwira ngo kuraje ariko nabuze ko ndi bwisabe ibintu bitatu hasigaye kimwe ndi busabe bitatu narangiza ikiganiro ku ndirimbo yawe nshyashya iheruka gusohora ndirimbiraho akantu gafunga ikiganiro waruzuye njya numva bavuga ku marira y'umugabo atemba ajya mu nda ese urukundo rwanjye rwowo rwaba ruteye imbarugana he iyabaga rwisukaga iwawe umutima wawe waba waruzuye amarira narize ngo duhuze umutima wawe waba waruzuye mbivamo ijye mbivamo umutima wawe waba waruzuye sobanukiwe neza urwomba kunta mudahari sinabaho nuzuye murakoze cyane bro cyakora uri umuhanga kabisa urya wacitse papa mbabarira cyane nakoga nuzuye danibu mbigeze